ni harabwira ngo nimumunzanire imana tugire neza ngo barangishe ngo bigishwe barumbwira ngo haleluya barumbwira ngo haguruka araguhamagaye imana tugire neza yesa arangishe haramubwira ngo urashaka ko nkugirira nte ntabwo yimumye ashatse amafaranga kuri yesu ntabwo yamubwiye ko ashaka amafaranga ntabwo yamushirwe ngo ashaka ubutunzi yaramubwiye ngo ndashaka guhumuka imana tugire neza haramubwira ngo ndashaka guhumuka fite uburwayi ariko ndashaka kugira gute guhumuka imana itugire neza yesu naza ku buzima bwawe yesu naza mu rugo rwawe yesu naza ku kibazo cyawe haleluya ntuzihutire kumubwira ibitari by'umumaro uzamubwira ngo njyewe ndashaka yuko mu rubyaro ndashaka kunkura mu bukode ndashaka kumindurira amateka ndashaka ko ari ububata wankuramo imana itugire neza iyi mpumyi yaravuze ngo ndashaka guhumuka imana itugire neza ntabwo ngewe haleluya yesu yankunze naramumenya aho mbimenyeye sigitaho ariko we ntiyacitse intege yakomeje kumunyuraho inyemereye gukandagira hano kuri iyi cano yitwa Hitimana TV nejejwe n'Imana mu mutima ko nanjye mpakandagiye Imana ishimwe. Amazina yanjye nitwa Niyonshuti Aline, ndi umugore ufite abana bane n'umugabo umwe, ntuye mu Kiyanja. Imana iduhane umugisha. Turagushimye kutwemereye, Imana gukandagira kuri uru rubuga. Turagushimye kuduhaye umwanya. Turagushimye Imana uhabwe icyubahiro. Unyemerere Mwuka Wera hamanuka abane natwe. Unyemerere Mwuka Wera hamanuka hagarara natwe. N'abari twe izina ryawe rihabwe icyubahiro. Icyubahiro cyacu kibure cyaba gishyirwa hejuru. Tuguhaye umwanya wa mbere Imana mu izina rya Yesu Kristo. Utugirire neza uzutwiteho umwanya wose turi bumarane Mwuka Wera hamanuka abane natwe. Mwuka Wera akora ibikomeye. Duhamagaye marayika, duhamagaye Mwuka Wera mu izina rya Yesu. Haze yicarane natwe, haze abane natwe. Naba ari njye uvuga Mwuka Wera hamanukire muri njyewe. Naba ari njye uboneka Mwuka Wera ndamuhamagaye, ndamutumiye mu izina rya Yesu Kristo. Haze abane nanjye Mana y'amahoro. Uze wumve gusenga, uze wumve Nyiringabo Imana ubere wa Isiraheli ijambo ngiye kubwira. Bene data bagiye kunkurikirana. Mwuka Wera ariherekeze mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo Mwuka Wera yaherekeje imirimo n'ibitangaza birakoreka. Ibyo Mwuka Wera yaherekeje imirimo n'ibitangaza biragaragara. Ndakwinginze nguhaye ikaze, nguhaye karibu muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Amen. Imana ishimwe, Imana ishyirwe hejuru. Reka tuganire ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice icumi. Dusome ku murongo wa 46. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu akiza impumyi bita Baritimayo. 46 nuko bageze i Yeriko, akiva i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi asanga umwana wa Timayo witwa Baritimayo, umusezi w'impumyi, yicaye iruhande rw'inzira. 47 yumvise ko Yesu w'i Nazareti ari we uje, aherako arataka cyane ati, Yesu mwene Dawidi mbabarira. 48 abantu benshi baramucaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati, mwene Dawidi mbabarira. 49 Yesu arahagarara arababwira ati, nimumuhamagare. Baramuhamagara impumyi, bahamagara impumyi barayibwira bati, humura haguruka araguhamagaye. 50 nayo ita umwenda wayo irabaduka yegera Yesu. 51 Yesu arayibaza ati, urashaka ko nkugirira nte? Iyo mpumyi iramubwira iti, mwigisha ndashaka guhumuka. 52 Yesu arayibwira ati, genda kwizera kwawe kuragukijije. Uwo mwanya irahaguruka
imukurikira mu nzira imana itugirire neza imana itwiteho imana iturengere cyane haleluya dusomye inkuru z'uyu wari wahumye cyangwa se wari warahumye uyu muntu birashobora ko nta muntu wamufashaga birashobora ko nta muntu wamuhaga imana ishimwe biranashoboka ko ndako umuntu wamuhaga rimwe na rimwe bamuheregezaga ibintu bitabara kuko ntiyabonaga imana itugire neza noneho ngo yumva ko Yesu ngo w'i Nazareti ari buze aho yumva ayo makuru haleluya yumvisha ayo makuru yumva ashaka gutakira Yesu imana itugire neza hari igihe watakira inshuti zikakureka watakira abavandimwe bakakureka watakira umuryango ukakureka ariko iyi nkomyi iravuga ngo byanga byakunda Yesu nahaca ndamutakira we ntabwo ari bunsige uko asanze haleluya Yesu uko gusanze ntabwo ari kagusiga asigara mateka ahinduye asigara inkuta ahiritse imana itugirire neza imana iturengere iyi mpumyi yigira inama haleluya nimureke dushaka Yesu mureke tugire ishaka byo gukunda gushaka Yesu imana itugirire neza iyi mpumyi nayirangije eva ngo byanga byakunda hari umugabo uri buze guca ahangaha uruta abandi bagabo hari umukunzi uri buze guca aha uruta abandi bakunzi Imana itugire neza yigira inama haleluya haleluya bene data yigira inama yo gutaka Imana itugire neza ariko ngo hari uyu mugabo nacaho ndataka birashoboka ko navuga gakeya nanyumbe bitewe n'abantu bamugose birashoboka ko navuga gakeya naze kunyitaho ariko ndataka Imana itugire neza ngo arataka haleluya ngo arataka guhabwa ibicari byari bimurambiye guhabwa ibice byari bimurambiwe haleluya harandishe arataka imana ishimwe haleluya ubutake bw'iyi mpumyi ntabwo Yesu yabwirengagije ahubwo haleluya yarababwiye ngo nimumunzanire imana itugire neza ngo arataka arava ngo mwene Dawidi Yesu wabambwe Yesu haleluya nuko ujya mu rusengero nuko ujya mu cyumba cy'amasengesho nuko ujya mu butayu ukava ngo uzaza ryari mucunguzi aya makuru yamareho uzaza ryari ngo undengere uzaza ryari ngo untabare uzaza ryari ngo uhura mu mumata ngo iyi nkumyi irataka imana itugire neza ngo irataka ariko intego yayo yari yuko Yesu yayumva imana itugire neza ngo arataka mwene data wowe uri gutaka uvuga ngo Yesu asaza ryari mwene data wowe uri gutaka uvuga ngo asaza byarandengere ndagukomeje nuhumure Yesu ari bugufi Yesu ari hafi yo kukurengera Yesu ari hafi yo gutabara wowe urwaye wowe ubabaye wowe wumva nta cyerekezo cy'ubuzima wowe wumva ubuzima bwararangiye nuhumure imana itugirire neza nuhumure nutuze utumbire Yesu ni wange subiso imana itugirire neza harangije ngo arataka haleluya ngo arataka ariko ataka avuga ngo ariko ngo Yesu mwene Dawidi Yesu mwene Dawidi mbabarira Yesu mwene Dawidi mbabarira Yesu mwene Dawidi mbabarira iyi mpumyi ntabwo yatakiye Yesu ngo ayihe imana itugirire neza ntabwo iyi mpumyi yigeze itakira Yesu ngo ayihe iyi mpumyi yari ifite intego yari ifite uburwayi bw'ubuhumyi ariko yumvaga umugabo uri buze kuhaca ari buze kuyihumura haleluya Yesu hari ibintu yahirika Yesu hari ibikuta yahirika yageze kuri iriya mpumyi imirimo n'ibitangaza birakoreka yageze kuri iriya mpumyi amateka yayo arahinduka hari abantu bayihaga ibice hari abantu bayihaga ibintu bitabara hari abantu bayihaga ibiceri hari abantu bayihaga ubusa ariko ngo Yesu ahageze ngo arataka aravuga ngo mwene Dawidi mbabarira haleluya mwene Dawidi mbabarira imana itugire neza ngo Yesu ahageze ngo arahagarara imana ishimwe Yesu nagira ku kibazo cyawe akora imirimo n'ibitangaza Yesu nagira ku kibazo cyawe akurengera mu kurengerwa uyu mwaka utari warangira akwereka ikimenyetso cy'ibyiza uyu mwaka utari warangira Yesu agira ibintu kubahoraho uyu mwaka utari warangira Yesu agira ibintu ahumura uyu mwaka utari warangira uyu mwaka Yesu
kuraho imana itugirire neza imana iturengere ngo Yesu nawe ngo arangishe ngo hagese ngo arahagarara haleluya ngo arategeka Yesu ategeke ku buzima bwawe Yesu ategeke mu rugo rwawe Yesu ategeke ku burwayi bwawe Yesu akoresha itegeko ku kibazo ufite ku ideni ufite mu bukwadu urimo Yesu ategeke ngo Yesu arategeka arabwira ngo nimumunzanire Haleluya! Arabwira ngo nimumunzanire. Imana itugirire neza. Yesu ategeke kubugumba ufite. Mwene data, wankurikiranye uri hanze y'igihugu. Mwene data, wankurikiranye uri muri Australia. Mwene data, wankurikiranye uri mu gihugu cy'u Rwanda. Mwene data, wankurikiranye ufite ingorane, ufite agahinda, ufite umubabaro. Ariko Yesu ategeke ku buzima bwawe ku kibazo cyakuzengereje Yesu ategeke Imana itugirire neza Imana itwiteho Imana iturengere haleluya arangije ngo arababwire ngo nimumunzanire Yesu yarase ikintu ari bukore haleluya Yesu yarase ikintu ari bukore kuri iyi mpumyi arababwira ngo nimumunzanire Imana itugirire neza ngo barangije ngo bigishwe barabwira ngo haleluya barabwira ngo haguruka araguhamagaye Imana itugirire neza Yesu arangije aramubwira ngo urashaka ko nkugirira nte ntabwo iyi mpumyi yashatse amafaranga kuri Yesu ntabwo yamubwiye ko ashaka amafaranga ntabwo yamushirwe ngo ashaka ubutunzi yaramubwiye ngo ndashaka guhumuka Imana itugirire neza aramubwira ngo ndashaka guhumuka mfite uburwayi ariko ndashaka kugira gute guhumuka Imana itugire neza Yesu naza ku buzima bwawe Yesu naza mu rugo rwawe Yesu naza ku kibazo cyawe haleluya ntuzihutira kumubwira ibitari by'umumaro uzamubwira ngo njyewe ndashaka yuko mu rubyaro ndashaka kunkura mu bukode ndashaka kumindurira amateka ndashaka ko ari ububata bankuramo Imana itugire neza iyi mpumyi yaravuze ngo ndashaka guhumuka Imana itugire neza ariko ngo njyewe haleluya haleluya ndashaka guhumuka Imana itugire neza Yesu w'umunyarukundo Yesu w'umunyebambe Yesu wafuye akasuka Yesu utaraheza mu gituro aramubwira ngo genda haleluya kwizera kwawe kugize gute kuragukishije haleluya ngo ako kanya haleluya ngo itumwenda wayo Itumwenda yari yambaye Yesu naza ku buzima bwawe hari ibintu azagukuramo Yesu naza ku buzima bwawe hari ibintu bizibwiriza Imana itugirire neza Yesu arangije aramubwira ngo genda kwizera kwawe kugize gute kuragukijije nawe kwizera kwawe aka kanya shuti mwene data shuti muri Kristo Yesu yewe unkurikiye yewe urwaye yewe ushomye yewe ufite amadene niba wizeye Yesu yakora ku kibazo cyawe izere Yesu aza kurengere izere Yesu aza gutabare izere Yesu aza yimura imisozi itabimenye izere Yesu aza gutwikurure izere Yesu aza gukuraho ububata izere Yesu aza yishyura iryo dene izere Yesu aza kuraho byose byari bikubangamiye impumyi irangije ngo imukurikira mu nzira haleluya hari amateka Yesu azakuraho nawe ukagenda wemye hari umwaku Yesu azagukiza Yesu azagukuraho nawe ukagenda wemye Imana itugire neza iki kibembe cy'impumyi ubu burwayi bw'ubumpumyi uyu muntu yari afite yabukuweho kubwo kugira gute kubwo kwizera we yizeye ko hari umugabo w'i Nazareti uri buze kuhaca yizera ibyo amaze kwizera ibyo aravuga ngo kuko ari buze kuza haleluya ndakira kuko ari bwe kuko ari wowe yizira ndakira Yesu aze ku buzima bwawe Teka arahinduka Yesu aza ku buzima bwawe hari iminyuro iri bucike shuti mwene data wowe unkurikiye haleluya hari amarimo n'ibitangaza byakoreka kubwo kumwizera kubwo kumwiringira impumyi irangije imukurikira mu nzira haleluya Yesu atugire neza Yesu aza kurengere agira ububata gukuramo Yesu aza kurengere agira ibyo gutwikurura Yesu aza kurengere amena igikuta haleluya amena igikuta imirimo n'ibitangaza bikoreke Imana itugire neza Imana iturengere Imana idutabare haleluya wizeye Yesu tugiye gusenga wizeye imbaraga se tugiye gusenga tugiye guhamagara Imana tugiye kumenya ngo Yesu wina ku buzima bw'uyu muntu yewe haleluya arahumye ahumishijwe n'ibibazo ahumishijwe n'amadene ahabashwe nuko nta rubyaro ariko Yesu Yesu ni umugabo
Yesu mwibutse kwa Yesu atabara harukomeye Imana ishimwe Yesu ajya atabara ahantu rugize gute rukomeye impumyi yigira inama refe ngo nimbona ninumva nimenya aya makuru yuko uyu mugabo hari buze kuhaca ndataka ndataka kuko nabwo ndi buze kumureba ko sindeba haleluya sinde mu mumenye kusindeba ariko ndataka tugiye gusenga warubabaye warurushye iyi mpumyi yaratatse haleluya Yesu yumva ubutacya bwayo impumyi yaratatse Yesu arayirengera impumyi yaratatse Yesu ayikuraho ubumuga Imana itugire neza hari ukuntu wahumye hari ukuntu umugaye ariko Yesu yakubohora Yesu yakurengera yewe urwaye yewe ufite ubushomeri yewe ufite intambara Yesu yazigukuriraho wowe taka mubwire ngo Yesu mwene Dawidi mbabarira unkure muri ridene mbabarira unkure haya makuba Imana itugirire neza tugiye gusenga tubwire Imana ise ku buzima bwawe Imana ise mu kibazo cyawe kikubabashe impumyi yari ibabaye yari ihangayitse tugiye kubwira Yesu Yesu aze Yesu akurengere Yesu agutabare Yesu yimura umusozi ku buzima bwawe umusozi utabimenye ubikana uburakari impumyi hari abantu bari basiko itazahumuka biranashoboka ko bahisaga ku nzira bakiba ngo uzagumaha ariko Kristo munyebambe ahageze haleluya arayihumura tugiye gusenga warurushye waruremerewe wumvaga nta byiringiro by'umuzima ariko twizera Imana Imana yakora igitangaza ku buzima bwawe ku ngorane zawe ku makuba yawe ku bana bawe Yesu yakora igitangaza Yesu yakurengera Yesu yakubohora Yesu yaca imigozi Yesu yaca iminyururu haleluya tugiye kubwira Imana ize ku kibazo cyawe tugiye kubwira Imana ize ku ngorane ufite Imana itugirire neza Imana iturengere tugiye gusenga tugiye kubwira Imana ize nicecheke tugiye kubwira Imana ize ntitinde tugiye kubwira Imana ize ku buzima bwawe ize mu butayu urimo haleluya ize ku ngorane ize ku gahinda ize ikora igitangaza kuko niyo nyiri igitangaza Imana itugire neza reka dusenge dusengere muri aya magambo hari muri Yobu 18 umurongo 20 haravuga ngo dore Imana ntizata umuntu w'intungane ngo kandi ntizaramira inkozi z'ibibi tugiye gusenga niba uri umuntu w'Imana niba warize Yesu umwami n'umukiza uyu Yobu nawe yarageragejwe inshuti ziramubwira ngo nihakana Imana ariko agumana n'Imana atindana n'Imana haleluya umugore aramubwira yewe Yobu yewe umugabo wanjye yewe inshuti yanjye wakihakanye iyo Mana warangiza ukipfira Yobu bamushinja ibyaha byinshi Yobu bamushinja uburyarya ariko arangije aravuga ngo dore Imana ntizata umuntu w'intungane Imana tugire neza tugiye gusenga mwene data Yesu akoresha itegeko kubikugoye kubikubangamiye kubyobora nta shusho kubyobora nta cyerekezo Kristo munyebambe Kristo mwene Dawidi Kristo wapfuye akazuka Kristo utaraheze mu gituro aze ku buzima bwawe kandi akurengere tugiye gusenga Mwami Imana yacu Imana yo kwizerwa no kwiringirwa hari umuntu wari urushye hari umuntu wari uremerewe hari umuntu wari ufite amadeni hari umuntu wari ufite uburwayi ariko Kristo aho wageze imirimo n'ibitangaza birakoreka aho wageze abantu barabimenya aho wageze ababyeyi barabimenya aho wageze abagabo barabimenya aho wageze ibintu biremera wageze kwa Yayiro usura umwana wo kwa Yayiro wageze ku mpumyi urayihumura Uwiteka Imana nyiringabo gera ku kibazo Taburimwe wese uri kunkurikirana gera ku kibazo taburimwe wese uzakurikirana icano hembuti Hitimana TV gera ku kibazo cy'umuntu wese unkurikiranye ukuraho imikoshi ukuraho imyaku ukuraho intambara mu izina rya Yesu Kristo naseleti umuhumure mana y'amahoro ugere ku bana b'urubyiruko ugere ku basore ugere ku bakobwa ugire iminyuru ucagagura mu izina rya Yesu Kristo naseleti utugire neza kandi utwiteho nkuko witaye kuri ya mpumyi natwe twiteho utubere maso utubere ku rugamba utubere umutabazi utubere umurengezi nkuko witaye kuri Yobu haleluya ubwo yarageragejwe bamushinja ibyaha yarangiza akavuga ngo dore Imana ntizata umuntu w'intungane nkuko wamwitayeho wite ku byacu n'abacu uragahora ku ngoma mu izina rya Kristo Yesu rifite imbaraga n'ubutware amen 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 yasabaho umugisha kandi abiteho
abagirire neza kandi yagura imbago zanyu. Imana yemwishire baho umugisha kandi bite mu izina rya Yesu. Amen.